komeza utwaze ugane imbehe Kiributirwa ariko cyane utagira ngo none n'ibya bindi bya gakeye umva ngo ubwire iteka ryose uhoraga undakira ariko noneho aho bigeze urambereza utarumva n'ikibazo mfite se ngambwira ako nduga kundi by'ubuntu nagari by'ubuntu ariko nawe uri kubyumva nyine nyogokuru noneho yasarishije chamare n'ukuri noneho aho bigeze ntakubeshe fasha umbwire niba hari uburyo bwihutirwa umuntu yabona mu mugabo uware wese none ndamwemera malembe bulete mwana mukwege tumpe mapembe malembe bulete mwana mukwege tumpe bizozo malembe bulete mwana mukwege tumpe mapembe malembe vuga Vuga! Cha gitabo bwanumwe nakiza. Abakurambere baza kwishiba cyane. Uzi gutoranya. Malembe! Tumpe mwana mikwege, tumpe makwenge, malembe. Tumpe mwana mikwege, tumpe makwenge, malembe. Ha! Abakurambere! Igitambo cyanyu mwakibonye. Urasek shawaretse kunseka koko kubize ko tubanye neso ubwo yanje umva ngo ubwize ukuri uranzekeje uwarewe wese uzikomoka cyane none yazindutse arampamagara mu buriri ngo soho kumbwire nibana no gutarabona umushere ahubwo mbwira ushaka unanutse ushaka ubyibushe ushaka umuremure ushaka umugufinya urashaka uwinzobe nzobanurire ikintu numvaga mu mutima wanje ko nuko nshaka umuntu utubutsemo umuntu munini yego ibindi rero ngo ubwiraga mbereza amafaranga ngwereke njewe marebe umbwire rwose akakanya ngwereke ukundu ngiye kuguhindura ikizungerezi ingumi nziza uranampindura ngugira inzobe banzo ngorere hano ariko mbwira ngugira inzobe ubundi bituba n'umuntu w'umugabo bigishongore ariko mfite makeya ubundi ndagabitse he bakane mare ndubize ko tubanaga neza ndurebe ho chandunye sikoroke ngazane kiganza banzo umirize umiriza se gira guca aga koko ongera usengise ane hari kugira ngo wenda ndabesha gano mfuka gwara tobotse wowe mbabarira ncabikire ndeme ko ndabona umugabo n'ukuri nawe cokoza umva ngo ubwire nibicamo uzanyongera gandi ndakibaza rwose ngo ubwize ukuri ngiye kuguhindura ikizungerezi ubundi abagabo batumutwe
njewe marebe gusa urugero witwa nde witwa nde bibindi tukupa yo duhamagaje yego babyeyi ufite iki kibazo nkuko nari nabibabwiye ubushize dushaka ubutunzi urashaka ubutunzi yego La richesse. Mugi faraza bavuga ngo la richesse. Ruko nkunduna muhinduye. Uyu ngoyo. Eh. Uzukunde yasaga. Yari mubi ngawe. Akajara sagutyo. Eh. None reka ngoreke reka njana amazi mu rugo kwa mukecuru. None ho ndaza kugaruka no nubingorereho cangwa nejo ndaza. Umva ngubwire igihe cyose ubonera umwanya ugaruke. Uzanyongera uzanyongera. Aho kimana yatukuje njana nishimira. Uyu ngorereho neza. Ariko umu. Ako sha ko agira ngo ufite agandi. Kadi no shobotse. Ndakureba ganga kwiharera. Bibindi Jacobo. Bibindi. Bibindi. Aje mura shaka ubutunzi. Yego mugeye. Bibindi. Shaka ubutunzi bukubye kabiri uko mfite. Ikindi kandi ukaburinda mu buryo buhagije ku buryo nta hantu bugomba kujya birashoboka cyane ariko rero ugomba gutandukana n'umugore wawe oya cyo ntago bishoboka umugore wanje ndamukunda cyane ikindi kandi umugore wanje atwita umwana kandi umwana wanje wimfura njyewe ndakuruta maze imyaka ibinjana n'ibinjana mba kuri yizi fita amaso areba kure Niba waje gusaba ubufasha. Ugomba gukurikiza ibyo tukubyiye. Atari uko naho. Umugore ufite azaguteza akaga. Azagusubiza inyuma. Amahitamo ni ayawe. Soma kuri aya mazi ashobora kuguha imbaraga yo gufata umwanzuro y'ubusonzi. Soma. Soma! Karamenye warukiri hehe?
wasanze riba ryimutse cyangwa ndarinde kuvoma guca hano haruguru hari ndibaza ko umugezi wimutse oyagura cha hari hari ahirya rwose umva nkubwire wa mwana we tega matwi wumve neza uri muranyumva neza ariko sinyego kwarwa na naguhaye imesi ube wamviriye mu rugo ujye gushaka umugabo urabona udakuze ariko nyoko kuzi ko nkiri umwana umwana ugira umutwunga n'utyo abaho cyangwa urashaka ko akagasozi kongera kakatwota uragira ngo amateka ya nyoko yongere yisubiremo kuri uyu musozi ntabwo byabaye byakongera kwisubiramo she urananiye abari ni umunsi umwe ibiri itatu ube wamviriye ahangaha ariko se umugabo namukura hehe rwose nyogo ube wamviriye aha nyogo kuwangiriye muwe ukama wenda nk'ukwezi njyewe umwana w'abazigaba ndakubwiye ngo iminsi niye ube wamviriye ahangaha wabyumvise ntacyo nsubiramwo ntacyo akose njyewe no gutumbira ngo ntumbabaze nje gushaka kandi ntumbabaze ndabuze ngo va hano turavuba soka urabona kana agasuzuguro koko agasozi kongere kanyote ariko Marita nagorwa mana yanjye ariko mana undengere sinifuza ko ibyabaye aha hantu byongera bikabaho wa mana wumva we uyu mwana iminsi itatu ntirenge akiraha yes coming ciao Alex urahora komeye kandi ufite igihunga so kigiye gihunga mfite ibibazo nk'ibyanjye nawe bizura aye donke mandahira nkubwira umva nyine hari abagore bapfa abandi ubu tuvugana bansohoye mu nzu kandi nta kindi kintu nakora nta handi hantu mfite ho kujya n'umugore wanjye ari kunshira igitutu mu ndari mbonye ahantu tugomba kwimukira rino joro uramfashe iki nk'umuvandimwe wanjye kwiga ibyo nakubwiraga Kevin urumva ariko nkawe ubundi ubu uracyakora iki hano nkubaze uracyakora iki hano reba imvura yakubye ibintu byanjye bigiye kunyaga reka rero nkubwire imyenda yanjye n'ibintu byanjye byo mu nzu n'ibinyagirirwa hanze uyu munsi ninjye nawe ndakwereka icyo ndi bugukorere Kevin ariko ibiki wagerageza ukanubaka uturi mu rugo rw'abandi ariko niba byarakunaniye kuntunga ngo umbesheho neza unurisha ahantu heza wabimbwe mu isubiriro iwacu ko utahanyuye hari icyo mpamvu gukora iki ku buzima ubuzima siga tubigatoki kwera wanyuye iwacu hari icyo mbuze uraza kunyanika hano umva rero wa mugabo nako wakagabo mugawe ngo umugabo kwameze Kevin what ako muzakomeza kugira ubuzima this is between me and my husband please stay out of this Alex ndakeka rero bitari buze kuba urumva ese twaje hano kwicara hano nicyo cyatuzanye hano twaje kwicara hano Alex Mare ku ngawe koko uje murandorira bite yewe ndebera ingweto iki ndebera ukundi wambaye sinde mu rugo kandi ngo urashaka ngo umugabo kaninjiye mbona nziraga none zari nziraga ngo uzira iki nde iraha nawe ndorira ukundi uba wambaye none sina ibisisi sawa sawa ariko ndi no mu rugo nawe
ukwe kuba umuntu w'umusirimu ahubwo yaga kuna n'ubuje n'umuntu yagombe yanjye yigeze hese ariko ari kurashaga wa mukobwa we ariko se nawe uzi ko ibintu byakomeye hanza ngandebera izunguye izi ariko niza njana gakuri ukuri kuri gushura ashaka umugabo ahubwo bigeze kwari wambwiye kugiye kubinkorera aho cyakoze imana irarimaga iki uyu mundu ramuzi uyu mundu ramuzi ndabona gusa nanje agamaso agamazuru nagamenyo agomenyo ariko ashari umutekinike byagenze gute umva ngubwize kuri na yose ni njewe nagiye ndagufata ndaguterateranya ndaguhuza ngugira umuzungu ngwereza imisatsi nta kibazo wari biri yanzu yo hanze mu gikari ukabwira mu hari kibazo nta kibazo rwose muzimana ibaho mugisha aha nta kibazo wari rwose murakoze cyane byako murakoze cyane kibazo nari mfite nuko nari mpangayikira ibintu byacu byari biri hanze oya none se mwebwe ko muri abantu banjye mwebwe muri abantu banjye nta kibazo rwose sibyo urumva nakishimira kubabona muri hanze oya ntibikabe rwose nk'umuvandimwe ndizera kevine nawe atuje ubu ngubu ndatuje suri ari n'amahoro n'amahoro ok alex wari urufunguzo hariya ok hehe turagana ndacahe soka ukate ari inyuma uciye ku gipangu ari inyuma Bebe, sila aje. Bro, njero kuranga urakoze pe. Sinzi imba zizo stress nari buzikire pe. Umva ngubwire mbere yo guseka amafaranga ganje. Akose ya bico ngico akinteraga umusonga. Ha? Yasha. Mabere, give me time. Ubu ngubu yo nje. Umva rero ngubwire. Urabona gucyo umeze. Wibonye. Urabona ukundi wahindutse icotara. Ubu ndamugabo n'umwe wakwanga. Ako se wamuga ni wakanga umuntu umeze guca ugafata andi. Ubwiza ukuri. Ikindi wowe usabwa. Uragenda. Wishire ku mbuga nkoranyambaga. Abantu bose bakubonye. Njewe sibyo ndabishobora ni wowe rebo winkorera ahubwo nari nzi kuba ngo buri kubinyereka wameze kungorera shiraho shenge ikizungereze wishimye njewe uyu nguyu nanje ndi umuhungu naho namuhitaho uyu muntu ari we nje ari njewe rwose nanje ndi umuhungu ntago namuhitaho umva ngo ubwize ukuri ibintu bisigaye mbigushize mu biganza sinzi kuntu nagushimira Alex ntabyinshi navuga sibyo byinshi navuga pe gusa bistro sibyo ibibazo biraza kandi hari abagabo ntabwo bapfa abandi naje mbyizeye nyine ko uribuze kumfasha kandi urakoze ku butanyumviye ubusa nicyo ubuvandimwe nyine bibuze urabizi neza ko ntacyo na kimwe nakwima Alex uri inshuti yanjye pe sibyo genda uri umugore wawe nanansinzi nshyira nyine nzi ko mwari hano ese biba ariko ni isanga kuri imana ishimwe pe imana guhumugisha kabisa none si umva mare none ko umaze kunyereka ko ndabaye ikizungerezi guca igikurikiraho ni ikihe uragura ngubwize ukuri ariko ndagukundagura bizi umva nyine ngubwire waho ibintu ubu ni ngaho byarangiye ikintu gisigaye ngiye kugufata ushire kuri profile nihagira umuntu ugukunda igisigaye ni ukugenda mu gahura ibindi byose bizagenda byikora gake gake ariko zikica nk'ico ari gitekereza none si byo hagoraga kuba n'umugabo aha byaciyemo ahubwo yego. Okay, nta kibazo nimba watsinze ubwo turaza kuvugana nta kibazo mu kanya. Sasa.
Wajya umanuka gawe ukuntu uba wirukanka mvaga mfite imbaraga wongereje yashizemo oya ahubwo niki kiraho ushatse wakintwarira ariko uretse gatoya umuti icara hano mbanze mubwire hari ikintu numva nshaka kukubwira ni amahoro cyane Sheri bumeze neza. Bumeze neza nta kibazo. Kutambwira. Oya, ndaza kumubwira neza ubundi hari ikibazo. Ndaza kumubwira. Ahubwo nta kibazo twari yuzu. Nitwaye nta kibazo. Ako rero Sheri ndi kumubwira. Nawe rwose wakabije gutinda kuri mashini. Urasuka iheru akazi kawe kaguheranye. Ufashe umwanya ukaruhuka. Ahabese Sheri. Urabona nakoze nakora iki umwana wacu yazaba hate amafaranga adafite ntabwo umwana wacu yazaba ari umutunga rwose biva mu gukora ni se wafashe ipozi ukajya kuri hejuru niba wabyutse imisatsi ntabwo usukuza ntacyo shiri ni minota mike ndayitanze si byo ngo utegereze cyo minota ndayitanze ngaho n'umushyira kirimo ubwo ni ukuntu n'ibindi ku namani sababu sababu nabizi se byo wamaze sawa sheri ndagukunda ariko wa mutuma mu mukazi ndaje si minota ibiri se twa mubwiye ibintu wambwiye nabitekerejeho fata igihe kinini cyo kubitekereza gusa nshatse kubishyira mu bikorwa birananira ntabwo ndi gutekereza uburyo natandukana n'umugore umugore tumaranye imyaka itanu imyaka ine yose twayimaze twarabuze urubyaro none umugore wanjye aratwite kandi inda ye ni nkuru uva mu byirire wa mugabo we ibyo wabyiwe byose ntabwo ari igihe wabikubyiye n'abakurambere babikubyiye kandi niba ushaka kugira ubutunzi ugomba gukurikiza ibyo abakurambere bakubyiye hatari uko nguko biragoye cyane njyewe bamvugiramo ariko ntabwo ari igihe utanga amategeko ibintu ni bibiri urahitamo kugumana n'umugore wawe cyangwa se utandukane nawe ama utunge utunganirwe ibyo uzashaka byose bizakorohera ariko utarakurikiza amategeko biragoye cyane nawe niba utabishaka umwanzuro ni uwawe ushobora guhaguruka ukagenda ushobora guhaguruka ukagenda kwenze kwenze mawese na nakora buri kimwe cyose ariko nkabona ubutunzi n'ibindi ibintu byawe byose biranditse biri ku murongo imigisha yawe yose irahari ariko ni wowe ugomba guhitamo ndaza kuguha umuti uri bugufashe ku mugore wawe icyo uzamubwira cyose azajya acyemera
Urakoze mubyeyi. Sibyo? Ibisigaye reka tubarekere abakurambere baraza gukora umuti. Reka tubahamagare. Ndahamagaye! Abakurambere, wa musore wanyu yagarutse nanone. Yiteguye gukurikiza ibyo byose mamusabye. Yemera agatandukana n'umugore we. Sharabana. Tu peux lui dire, il n'y a pas de problème. Même en Kinyarwanda, il n'y a pas de problème. Même en français, il n'y a pas de problème. C'est à vous de choisir. Nos ancêtres! Quoi qu'on veut, wane bindi wacu ntitwamureka. Twamutoranyije ku gasozi kabanzu yame. Nuko yashakanye n'umugore w'inyatsi. Naho umura azatorongezwa. Agendana n'ubwumwatsi bwe. Azabona umugore umukwiye. Mu misozi itari imisozi. Bibindi we. Umva nyamirazasha. Azamurikirwa n'ukuri isuki. Umwana w'isuki utarasohoganye. Utarashwanitse nawe mutima w'urugo. Niko ukwiye sha bibi. Urabyumva bibi. Turangizaho umugore w'inyatsi sha. Ubona ubutunzi wishimira. Ubona ubutunzi ushaka. Ubona ubutunzi burambye. Ubona utunga utunganirwa. Ikindi bibindi. Uwo mwana akaba muziramuni. Azamurinda amarira yo ku matama. Azaguha ubutunzi butuje. Genda utunga utunganirwe sha. Allez. Bonjour. Narindi hano imbere kuri saro wangira ho gato tukavugana se. Ngino tuvugane nazo. Sawa. Alex. Sawa. Sawa. Namuze neza. Inzu nta kibazo ariko nta kintu nagushinja rwose. Nizere neza ko mwisanzuye nta kibazo. Oya, turisanzuye no gutangira gutekereza uburyo bwo kwishyura. Kwishyura byo ntabwo ari ngombwa rwose. Ntabwo ari ngombwa cyane kuri inshuti yanjye. Kumva kugwanaho kuba ni iby'agaciro. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Ikindi kandi reka buriya kubana n'umugore ni ukwitwara. Ariko nawe ujye unyuzamo byibura umugore ntakagusuzugure. Ni umugabo. Ubundi njye nize ko imibanire y'urugo imwe yazamutse undi aramanuka kugira ngo mwubake urugo. Ko mwese muzamutse byari igisasu nyine ugasanga. Ibyo ndabyumva reka tubyiyorore. Alex, ngiye gutandukana na Beata. Tugiye gutandukana. Sinatandukana.
gutandukana se divorce akajyuka nawe akajyukwawe gutandukana nawe ntago nabona ukuntu bigusobanurira ariko uyu munsi none condition ndimo ntago ugomba kubana n'umugore wanjye bivuze ko tugiye gutandukana agomba kuvana akajya iwawe nasi nayo ntago igicanga ntago ari fair pe ufite amafaranga ufite amamodoka ufite amazu tumva ko ugurwa ugomba kukunanira ntuzananire nta kintu ufite nawe ufite ubutunzi bukunanire koko Alex rero urabona hari ikintu utagemeye sibyo kugira ngo umuntu atunge amafaranga abe mu buzima bwiza hari kondisiyo runaka acamo kondisiyo ndimo rero ubu nonanga Jacob kondisiyo urimo ituma utandukana n'umugore wawe utabuze icyo umuha utabuze aho umutuza utabuze ibyo umwambika n'ibyo umugaburira ni kondisiyo nyabage urareka mubwire Alex uzagira umenye ko kugira ngo umuntu akire atunge amafaranga menshi hari ibintu agomba gutanga cyangwa se akarekura nese nimba nibeze ayo mafaranga ubundi tuba turi gushaka tuba turi kuyashaka kugira ngo tumarire nimba turi kwikora kugira ngo tuyahiga kugira ngo dutunge imiryango yacu sibyo n'abazadukomokaho nimba wowe ubifite ukaba unatunze n'ayo mafaranga make ufite ifatizo ry'ubuzima niki gutuma ugomba gukora mu ryango wigeze gutunga amafaranga ubuzima urimo ntabwo nanjye nakugira kubisubiramo Alex nigeze gukena inzara irandya ibibazo birandenga numva ubuzima bw'isi ndabuhaza kugamahirwe amafaranga karaboneka ariko uyu munsi ugomba kubisigasira kugira ngo birute nanga ahubwo icyo nari nguhamagariye nagira ngo mbwire mba none imisozi itari imisozi bisobanuye imisozi itari imisozi umugani ze kumugore bwa mbere mwumvira umugani ni igisakuzo ni igendere nzi ko mbona umeze nk'umuntu ushaka kumbwira ikintu ahubwo mba numva nakomeza nkakureba gusa niko mba numva nakomeza nkakureba gusa hari ikibazo se jere ngomba kundeba ndi uwawe ubu ngubu nibwo numva ndi kugukunda naravuze ngo mbere ntabwo wankundaga oya naragukundaga ariko ubwo noneho nagukunze birushije nanjye ndagukunda akuze umuntu kubyarira umwana niko umwana uzi ukuntu mubonye naramushakaga cyane ibi rero bizatuma nanjye ngukunda iteka ryose nibyo hari akaririmbo nkunda akavuga igihe kundirimbira ntabwo nzi kuririmba ariko ndagerageza karavuga ngo cyo ngwino mwana nkunda cyo ngwino uganirire mubwire ukuntu baruta niba ashaka babare uraba ndirimbira ntabwo yize wambeshya ubarusha inzobe nyoye ubarusha inseke iseretse urabaruta komeza nsinzire byatangiye n'urukundirimbira none ni utwawe ntakashari wambeshya ndishimye byonyine kuba iyo tugiye kuryama tukaganira gutya mba numva nishimye cyane nanjye mba numva niyo mpamvu rero ufite agasiripurize rwose nshaka kuguha ubwo sinzira nkaguhe sheri ariko mfite amatsiko wiya se ntugire ikibazo kuko uko ubizi njya nkutegurira siripurize mbi niba ari shanete ugiye kunyambika yindi urete kari mu ishashi karafunze kari orojinari ni shanete oya tuza ni amaherena ntabwo ari amaherena ni iki cyiza mu ishashi ni utuntu twiza yewe
wowe komeza usinzire gusa. Shandu sinzire ariko mfite amatsiko sibyo utambwiye ntanguke. Kamuaika! Epa! Ndakuvumye wa mugore we. Wakubona ubwiza gusa. Naho ubundi ninyatsi yigendera. Umugore utera umwako. Ndakohereye. Uzajyane n'iyo myako yawe. Ujyane n'iyo mikoshi yawe. Ujyane niyo mikasiro yawe. Ujyane n'urubyaro rwawe. Ndakwirukanye mu muryango wanjye hose. Ndakwirukanye. Tamuaika! Zima.